inama y'umunsi abaturanyi ariko ku bantu baturanye bahora mu bibazo bidashira ukagenda ukabana n'umuturanyi nabi kandi buryo ngo umuturanyi akurutira umuvandimwe uri kure burya twari dukwiriye kureba uburyo twajya tubanira neza abaturanyi kuko usanga ahantu henshi ni abantu bake cyane baturana batagirana ibibazo ibyo ni ibibazo biba muri Afurika n'ahandi birahaba ariko muri Afurika biba birenge kuko usanga umuntu yakurengereye cyangwa se akakumenera amazi y'intuza y'imyanda mu rugo ibiki byose cyangwa umuferege ukanyura iwawe ugasanga ntawe cyangwa muharuro ntawe kubura cyangwa akaza akaparika ibintu by'imodoka ibintu nk'ibyo usanga abantu bahora mu matiku mu biki aho batarebye ngo bashyire hamwe batere imbere gerageza rero uyu munsi inama y'umunsi ni ukugira ngo ubane neza n'umuturanyi wawe.